Ese waba wihebye? Ese waba ubana n'akababaro? Ese waba wabuze epfo na ruguru? Ihangane, erega burya kugera kure siko gupfa. Ari wararurira gacyo ukabyuka useka. Iyo wabona Imana yagusekeje, umva wagira ngo baba bari kugukirigita. Ibuka ukuntu Imana yasekeje Ana, ikamuha umwana w'umuhungu, akamwita Samweli, nawe akamutura Imana. Mbega Imana, mbega Imana ikora ibitangaza! Erega iyo Mana iracyahari, nawe yagukorera igitangaza. Twibuke kwiyeza buri gihe, waba ubabaye, waba wishimye. Erega humura, Imana ntabwo yakwibagiwe. Uri mu bushomeri, uzawibuka ko Imana ihari. Waba uri imfubyi, uzawibuka ko Imana ari papa w'imfubyi. Uri umupfakazi, uzawibuka ko Imana ari umugabo w'abapfakazi. Mwibuke ko Yesu agiye kuza, kandi bidatinze. Aha, erega twiyeze kandi buri munsi. Ndabakunda cyane. Sawa, bye, reka nigendere.